nongeye kugushimira mwene data nawe mushiki wanjye, wowe udahwema kudutega amatwi ngo wumve umugambi mwiza Uwiteka afite ku bugingo bwawe. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo dusanga muri Bibiliya mu gitabo cyanditswe na Mose, avuga ku mateka y'umugabo wari ukomeye cyane kandi wubaga Imana witwaga Yobu. Ikaze mu kiganiro. Ngiye wumva nitwa Jo 12. Yobu 42 umurongo wa 12. Nuko Uwiteka ahira Yobu bwa nyuma kuruta ubwa mbere, agira intama 14,000 n'ingamiya 6,000 n'amapfizi 2,000 n'indogobe z'ingore 1,000. Hari umugabo witwaga Yobu wari utuye mu gihugu cya Yusi. Yasengaga Imana cyane kandi yari umutunzi cyane, afite abana benshi, yagiraga neza, agafasha abakene, abapfakazi n'imfubyi. Ariko se kuba yarakoraga ibyiza bisobanura ko nta kibazo na kimwe yari kuzahura nacyo? Nubwo Yobu yari umugaragu mwiza, ariko ntiyarazi ko Satani ahora amwitegereza. Igihe kimwe rero Imana yabajije Satani iti, ese witegereje umugaragu wanjye Yobu? Nta muntu uhanywe nawe mu isi, aranyumvira kandi akora ibyiza. Satani yasubije Imana ati, Yobu arakumvira nyine, kuko umutonesha ukamuha ubutunzi, urubyaro n'ibindi. Ikindi kandi uramurinda kandi ukamuha umugisha. Dore wamuhaye isambu, umuha n'amatungo, niyo mpamvu akubaha. Ngaho bimwake byose maze urebe ko atareka kukubaha. Nuko Imana iramubwira iti, ngaho genda ugerageze umubiri we, ariko ntukore ku bugingo bwe. Waba uzi impamvu Imana yemeye ko Satani agerageza Yobu? Impamvu nuko yari yiringiye ko Yobu azatsinda ibyo bigeragezo. Bibiliya ivuga ko nubwo Yobu yari umuntu ukomeye cyane, w'umunyacyubahiro, yubaha Imana akanayikiranukira, ku buryo Imana yo ubwayo yamwishimiraga ikanamwirata. Nk'uko twabibonye hejuru, aho yamwerekaga Satani iti, witegereje umugaragu wanjye Yobu? Ese nawe ujya ukora imirimo myiza ugatekereza ko uri ku rugero Imana ikwishimira nk'uko yishimiraga Yobu? Nshuti muvandimwe wowe uduteze amatwi, uru rwego nirwo wifuriza kugeraho. Tugomba kubaha Imana, tukubana nayo, tukayikiranukira, ku buryo tubona mu ishusho nziza nk'iyo yabonagamo umugaragu wayo Yobu. Kuko Imana ntabwo yahindutse, uko yari iri kera n'ubu niko iri, kandi ntizahinduka. Nuko dukomeje n'inkuru ya Yobu, ngo Satani yatangiye guteza Yobu ibyago bitandukanye. Yabanje kohereza abantu bitwaga abasheba, biba inka za Yobu n'indogobe ze. Hanyuma nanone ateza umuriro mu matungo ye, utwika intama ze zose. Abandi bantu bitwaga abakarudaya bibye ingamiya ze. Abagaragu baragiraga amatungo ye nabo baricwa. Ibi byose rero byaje kugera kuri Yobu, ndetse yumvise ko abana be bari mu birori, inzu ikabagwaho bagapfa bose. Arababara cyane, ariko ntiyatezuka, akomeza gusenga Imana. Muri make rero Satani yashakaga ko Yobu arushaho kubabara, kugeza nawe yamuteje ibibyimba ku mubiri we wose. Ndetse yarababaraga cyane ku buryo ngo yageze nawe yishimisha urujyo, kandi mu by'ukuri yari umuntu ukomeye. Yobu ntiyarazi impamvu ibintu byose byamugeragaho, nyamara yakomeje gusenga. Imana yitegereza byose kandi igashimishwa cyane nuko Yobu abyitwaramo. Hanyuma rero Satani yohereza abagabo 3 ngo bajye kugerageza Yobu. Baramubwira bati, ugomba kuba warakoze ibyaha ukabihisha, bityo Imana ikabirimo iraguhana. Yobu nawe ati, nta kibi nakoze, ndetse nta n'icyo umutima wanjye unshinze. Ndacyabanye n'Imana yanjye neza, kandi ndacyafite icyizere. Ntabwo ari impamvu z'ibyaha, ahubwo ni impamvu z'Imana. Icyakora nyuma yaho Yobu yatangiye gutekereza ko Imana ari yamutezaga ibyo byago byose, maze atangira kuyinubira, avuga ko Imana imurenganya. Hanyuma Imana ivugisha Yobu, iramubaza iti, igihe naremaga ijuru n'isi wari? Imibaza ingingo 47.
Yobu aburamo n'imwe asubiza. Imana irongera amubaza iti, kuki uvuga ko nkurenganya? Yobu yemeye ko yakosheje, maze aravuga ati, ni ukuri narateshutse, ariko ndicuza. Iyo usomye muri Yobu igice cya 42 umurongo wa 1 kugera 6, hasobanura uburyo Yobu yicishije bugufi imbere y'Imana, maze yihana ibyo yavuze ko Imana imurenganya. Haragira hati, maze Yobu asubiza Uwiteka ati, nzi yuko ushobora byose, kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Iti, uwo ninde uhisha Imana kandi atazi ubwenge? Yobu ati, nicyo cyatumye mvuga icyo ntazi. Ni ibintu byandenze bitangaje, mbivuga ntabizi. Noneho umva, ndakwinginze ngiye kuvuga, ngiye kukubaza maze nawe unsubize. Ibyawe ni narabyumvishije amatwi, ariko noneho amaso yanjye arakureba. Nicyo kinteye kwizinuka nkaba nihanye, nigaragura mu mukungugu no mu ivu. Ibyo bigeragezo birangiye, Imana yakije Yobu indwara, ndetse imuha ibirenze ibyo yari atunze mbere. Yobu kandi yabayeho igihe kinini ndetse yishimye. Imana yamuhaye imigisha, kuko yari yarumviye no mu bihe bigoye. Ese nawe uzigana Yobu, ukomeze gusenga, kabaye nubwo ibintu byahinduka? Mu by'ukuri Imana ikeneye ko dukiranuka, naho bigoye tukanamba ku isezerano ry'Imana. Mu bibazo byawe no mu bigeragezo byawe, tugerageza kubana n'Imana, kuko ngo naho igiti cyatemwa kizongera gishibuke. Uko wababazwa kose, ntabwo bivuze ko ubuzima buba burangiriye aho ngaho, kandi dukwiye kwita ku bugingo bwacu kuruta uko twita ku by'isi. Imana iracyagufitiye andi mahirwe ya kabiri. Aya mbere ashobora kuba atagihari, ariko ntukwiye kureka ngo n'aya kabiri agucike, kuko nayo mu mahirwe ya mbere yari umutunzi, kandi ari umunyacyubahiro, azwi ahantu hose, afite n'umuryango mwiza, umugore n'abana. Ntacyo abuze, nta n'icyo yifuzaga ngo akibure. Ariko ngo Satani ayo mahirwe arayangiza. Ngiyo nyize Satani, gusa nubwo ngo yamutanze, ntabwo yatanze ubugingo bwe. Ibyo rero nibyo bikwiye gutuma tugira umutima usenga Imana, ukanayubaha, kuko nturageragezwa ugeze ku rwego nk'urwa Yobu. Nshuti muvandimwe uruneze amatwi, nsoje ikiganiro nkubwira ko isomo dukwiriye kwigira kuri uyu mugaragu w'Imana Yobu ari uko ubuzima bwose waba urimo bishobora ko wakubaha Imana. Waba ukize cyangwa ukennye, urwaye cyangwa se uri muzima, ukwiye kugira Imana nyambere mu buzima bwawe bwose. Bashimira ko mwabanye natwe, nawe ubutaha Imana ibarinde.